Amashwi Tugushima.
tunza moye icyubahiro tukuramya tuzamuye Mwami tuzamuye amajwi tugushima Mwami tuzamuye icyubahiro tuzamuye icyubahiro cyawe tugushyize hejuru turazamura indirimbo z'imitima yacu tuvuga ko nta yindi mana muhwanye tugushyize hejuru ya byose tuguhaye icyubahiro cyose ukwiriye wowe waremye isi n'ijuru ukarema n'ibirimo byose kugira ngo byose bijye bihora byikubita imbere yawe bivuge ko nta yindi mana muhwanye uri nyembaraga uri nyabushobozi uri nyirubushobozi bwose tuguhaye icyubahiro tura ukwiriye gushimwa tuguhaye icyubahiro turaguhimbaza ukwiriye gushimwa tuguhaye Turago.
Ser con
warwanye intambara nyinshi Yesu na nkuru nigeze numva ko watsinzwe warwanye intambara nyinshi Yesu na nkuru nigeze numva ko watsinzwe uri zerwa mwami Mubyo uvuga uri zerwa mwami mubyo uvuga warwanye intambara nyinshi Yesu na nkuru nigeze numva ko watsinzwe uri yawe mana we uri Tira neza
Sekuruza banyu yabantumyeho bakambaza bati yitwa nde nzabasubiza Imana isubiza Mose ati nduwo ndiwe kandi iti abari kuzababwira uzabwira Abisirayeli uti ndiho yabantumyeho kandi Imana ibwira Mose iti abari kuzababwira Abisirayeli uti Uwiteka Imana yabasekuruza banyu Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, yabantumyeho. Aho hose hari Aburahamu, hari Isaka, hari Yakobo, washyiramo izina ryawe, n'Imana yawe. Ntabwo ikiri Imana ya Aburahamu gusa, ntabwo ikiri Imana ya Isaka gusa, ntabwo ikiri Imana ya Danieli gusa, n'Imana yawe. Uyu munsi wayiha izina ushaka. Hano Imana yari iri kwibwira Mose. Mose yageze ahantu abwira Imana ngo se nzavuga kuri nde Imana iramubwira ngo nduwo ndiwe Aburahamu ajya gutamba Isaka yabonye Imana ihinduka the provider Jehovah Jireh na ushobora kuba warabonye Imana mu bundi buryo Dawidi ngo yabuze uko ayita aravuga ngo ni ya ese wowe uyita nde uyu munsi mu buzima bwawe tugize igihe kinini dusenga Imana z'abandi tugize igihe kinini turi gusenga Imana zitirirwa abandi ntabwo tuyisenga Imana yacu ariko igihe kirageze ubwo abasenga data bamusenga mukuri no mu mwuka igihe kirageze ubwo dukura data kubandi akaduhindukira Imana twebwe Apolinaire yararirimbye ngo kuko witwa Imana yanjye ibyo birampagije nushime iryo niryo shimwe rikomeye dushobora gutanga kuko yitwa Imana y'ubuzima bwacu tukabirekoneza ukaba wamujya imbere ukamubwira Bibiliya iravuga ngo umwuka uri muri twebwe umwuka w'Imana aradutakisha ngo Abba Data Yesu yigisha abigishwa gusenga yaravuze ngo mujye musenga muvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru ntabwo Imana ari so wanyu ni so ni papa wawe kuko witwa Imana yanjye birampagije Nushime kuko witwa kuko witwa Imana yanjye birampagije Nushime Nushime kuko witwa Imana kuko witwa Imana yanjye ibyo birampagije Yeah.
urabikwiriye byose urabikwiriye Mwami kuri byose ni byawe urabikwiriye Mwami urabikwiriye byose turabawe turi intama zo mu cyanya cyawe niyo mpamvu tugushima niyo mpamvu tugushyira hejuru niyo mpamvu tuvuga ko ntawe musa kuko uri Imana y'ibihe uri Imana idahinduka uri Imana idahemuka kandi mwami ntabwo ari twebwe uzigiraho guhemuka ntabwo ari twuzigiraho guhemuka urumuremye turabo waremye uri data turaba turabagaragu urumuremyi
Bye.
Show me one more day.
abiri kiraban baraba hemukira ndetse wabahangamaso bakabakoze isoni wowe nujya uhemuka kandi ntukoze isoni habwa ikuzo mana yacu kukurari kwiriye habwa ikuzo mana yacu kukurari kwiriye habwe kuzo urari kwiriye habwe kuzo mana yacu urari kwiriye mana nyiri bihe warabi mpinduriye amarira yanjye wayahinduye moto mana nyiri bihe warabi mpinduriye amarira yanjye wayahinduye moto mana nyiri bihe warabi mpinduriye amarira yanjye wayahinduye moto mana nyiri bihe warabimpinduriye amarira yanjye wayahinduye moto mana nyiri bihe gushima mwami mana o tubera byose o tubera imana no mu bihe bigoye
wewe meye ko utazigera udusiga wewe meye ko utazigera na rimwe udutererana uzahora utubera imana no mu bihe bikomeye Saduraka Mesaki na Abednego bagiye kubata mu itanura ry'umuriro kubera kukwizera kubera kukumenya baravuze ngo ntabwo bapfukamira ikigirwamana iyo mana ibasha kubakiza kandi naho itadukiza iyo mana ibasha kudukiza rwose kandi naho itadukiza ntakiza tubuza kuyizera naho itadukiza ntakiza tuba tutayizera ibindushya ni byinshi ibinaniza ni byinshi ariko dufite igihamya ku Imana yacu itaginanirwa dufite ibihamya birenze kimwe ku Imana yacu itaginanirwa ni Imana uyu munsi ni Imana uko yari iri ni kwiri ni kwizahora ntabwo ihindurwa n'ibihe ntabwo igengwa n'ibihe iracyari Imana Mana nyiribihe warabimpinduriye Amarira yanjye wayahinduye mundo Mana nyiribihe warabimpinduriye Amarira yanjye tekereza mu buzima bwawe bwa buri munsi ureba ahantu wagiye urira Imana ikaguhanagurira amarira amarira yanjye wayahinduye mundo Mana we Mana nyiribihe warabimpinduriye amarira yanjye wayahinduye mundo Mana Mana we Mana nyiribihe warabimpinduriye amarira yanjye wayahinduye mundo Mana we Mana nyiribihe Yabaye igikomangoma
urakomeye mana urahambaye turabihamisha imitima yacu turabihamisha indirimbo zacu turabihamisha amagambo yacu turabihamya ko yataba wowe wabaye mu ruhande rwacu uyu munsi ntabwo tuba twibukwa iyo utatubera imana tatubera imana uyu munsi ntabwo tuba turiho na amashyo yashira mu biraro inzabibu nizera imbuto mu gihe cyazo nakubaha Nakubaho isi yose ikabimenya Uri mana ikomeye ihambaye Ni wowe mana ikomeye ihambaye Nabandwaye ni muzima
kubaha isi yose ikabimenya nakuvaho isi yose ikabimenya yose ibyo byose najya guhindura uzahora ibyo byose najya guhindura uzahora uri Imana ndabihamya ndabihamya kuri Imana ibyo ukora byose Imana birabyemeza ndabihamya ndabihamya Ora byose mana birabyemeza ndabihamya ndabihamya kuri mana ibyo ukora byose mana birabyemeza ndabihamya Ukora byose mana birabyemeza ndabihamya kuri mana ibyo ukora byose mana birabyemeza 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 imirimo yawe irabyemeza mwana imirimo yawe irabyemeza umunsi ku wundi imirimo yawe iremeza ko nta yindi mana muhwanye ijambo ryawe riravuga ngo kuko wakunze abari mu isi cyane byatumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho kubw'uwo mwana wemeye kudukunda uko twari tumeze nta kindi kiguzi nta kindi dufite twamuha uretse kumubwira ko natwe tumukunda Yesu wacu uyu munsi turakubwira ko tugukunda kuko ari wowe wabanje kudukunda twari babi twari tumeze nabi uratwiyegereza kubw'urukundo rwawe Yesu Yeah.
Tuzahora tukuririmbira iteka, tuzahora tukuzamura iteka, kuko watubereye ibyiringiro, watubereye indirimbo, watubereye ubwugamo, watubereye Imana, kuko witwa Imana yacu biraduhagije. Tugufite ntitwifuza undi murengezi, tugufite ntitwifuza undi mwami, tugufite ntitwifuza undi mu buzima bwacu, kuko uraduhagije, utubereye byose. Wakira imitima igushima, turarekonesa kuri Imana muri twebwe, turarekonesa ko nta yindi Mana muhwanye mu byiyita Imana byose, nta yindi Mana twakugereranya nayo. Izindi mana ntizivuga kandi zifite iminwa, izindi mana ntizikora zifite amaboko, ntizumva kandi zifite amatwi, ariko wowe Mana yacu, wowe waremye ugutwi ubasha kumva, wowe waremye izuru ubasha guhumurirwa, wowe waremye umunwa ubasha kuvuga tukakumva, ubasha gukora tukabibona. Ikirenze kuri ibyo Mwami, ubasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira n'ibyo dutekereza mu mitima yacu. Uri Imana hejuru yawe nta yindi, uri Imana hejuru yawe nta yindi. Tu es incomparable. You are God alone, you are God alone. Hirya yawe nta yindi Mana. Urakoze ko Mwami mu bugari bwawe, mu bunini bwawe, washimye gutura mu mutima wanjye mutoya, washimye kuza gutura muri njyewe. Wakira ishimwe kuko uri Imana yanjye.
icyubahiro gukomera byose n'ibibi byawe none n'iteka ryose. Amen. Amen. Imana yacu irakwiriye gushyirwa hejuru, ikwiriye kuzamurwa, irakwiriye ko tujya twibuka tugasubiza amaso inyuma tukareba aho idukuye, tukareba aho itugejeje. Mu myaka 2027 iki gihugu kinyuze mu bihe bikomeye, ni ukuri dusubiza amaso inyuma tureba aho Imana idukuye guhera wa munsi kugera uyu munsi. Ni ukuri duteje imbere, twabonye ikiganza cy'Imana mu buryo bwose muri aspect zose. Kuba turiho n'ubuntu bwawe. Ongera ufate umwanya utekereze gusa, iyo ataza kuba Imana uyu munsi urihe? Iyo ataza kuba Imana, ahari nawe uba waribagiranye. Ariko kubera ko Imana yagukunze ikakugumishaho ikiganza cyayo, uyu munsi uriho kandi urakomeye. Niyo mpamvu nta bigeragezo bizaza bikomeye bishobora kukwibagiza ko yabashije kukurinda icyo gihe, cyangwa ngo bikwibagize ko n'ibisigaye izabikora. Twongere dusubize ibyiringiro byacu mu Mana, twongere tuzamure imitima yacu, dushimire Imana kuri twa tundi dutoya tujya dusuzugura dutoya. Uyu munsi wabyutse birakunda, urahumeka bigakunda, nyamara nta kigega cy'umwuka ufite, nta kigega cy'umwuka ufite, nta hantu na hamwe ufite uri kuvoma uwo mwuka uri gukoresha. It's only by the grace of God. Uyu munsi Imana ivuze ngo ndakurekuye, sinzi aho wajya. Uyu munsi Imana ivuze ngo ndakuretse, ese wajya he? Ariko Bibiliya iravuga ngo imvi zizarinda ziba uruyenzi ikiguhetse. Yaguciye nk'imanzi mu kiganza cyawe, kuko wambereye inkoramutima. Icyo cyanditswe twaragisomye mu minsi ishize, ari kuvuga ngo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca mu migezi ntizagutembana, kuko wambereye inkoramutima ukaba wukubahwa nanjye. Ngiyo Imana dukorera, kuko twayibereye inkoramutima, icyo gituma izadukiza. Imana ibahe umugisha kandi ikomeze ibazigame muri byose mukora, kuko ari Imana yacu, ibyo biraduhagije. Kuko yitwa Imana y'ubuzima bwacu, ibyo biraduhagije. Nkuko mwabibonye, uyu munsi nagiriwe amahirwe n'umugisha byo gukorana n'abavandimwe ndetse n'inshuti, abantu Imana ihagurukije mu gihe nk'iki ngiki kugira ngo bayiramye, natwe tugubwe neza, bikatubaho umwanya batwibwire, hanyuma dusoze. Reka mpere ibumoso. Murakoze. Nitwa Iribagiza Pamela, nkaba ndamye Imana, abanyikunda, abanyihimbaza. Murakoze cyane. Yes. Murakoze. Nitwa Umutesi Nadia, merci. Ndi umukobwa wa Yesu akunda cyane, nanjye arabizi ko mukunda. Ndi umuramyi. Ibindi Imana iduhane umugisha. Banze kubivuga ariko reka mbyivugire, ni abavandimwe bavukana, kuvukana mukagira impano ni kimwe, ariko no kumenya kuzikoresha kubw'ubwami bw'Imana ni ikindi. So tubasabiye umugisha.
cyane nkahimbaza TV kuko mwemera gukoresha impano zanyu no guhesha abantu umugisha. Ntabwo mushobora kumva uburyo impano mufite iyo muzikoresheje neza benshi bahembuka cyangwa benshi bahabwa umugisha. Imana ibakomeze, Imana ikomeze ibasiga amavuta, ikomeze ibuzuze rwose. Amen. Kubera ko ikiri muri mwebwe kirakomeye cyane, ikiri muri mwebwe gifite imbaraga. Amen. Rwose Imana ibahe umugisha. Nawe niba wumva ushaka kubasabira umugisha mu buryo bwose bushoboka, rwose ni karibu. Ushobora kubyandika muri comment cyangwa ukabyandika muri momo, rwose iryo shimwe rirabageraho. Imana ibahe umugisha kandi mukomeze muzirikane ko Imana yacu ubwo yitwa Imana yacu, ubwo yitwa Imana y'ubuzima bwacu, ibyo biraduhagije. Amen. Nta kibasha kudutera ubwoba kubera ko dushyigikiwe n'umugabo w'umukire. Intare yo mu muryango wa Yuda ituye muri twe. Ego. Izindi ntare zose naho zatontoma iyo zibonye intare yo mu muryango wa Yuda ziratuza kubera ko Kristo ni umugabo ukomeye. Imana ibahe umugisha cyane, ndabakunda, nakagaruka.